hanyuma gutegura umukino wo gusubukura championnat umukino wa mbere wa phase retour murakina na Gasogi United itara ku munsi w'ejo mwiteguye gute urakoze imyiteguro ni myiza cyane urebye hafi ibyumweru bitatu maze twitoza abakinnyi bagiye tayari mu mutwe turateguye cyane twiteguye neza gutanga resultats zishoboka nziza ku munsi w'ejo ariko Abdoul abakurikiranye ekipe ya Rayon Sports muri phase murevuga yuko mwanya wa kane utari umwanya ubereye ekipe ya Rayon Sports bijyanye n'intego mufite zo gutwara igikombe niki kigiye guhinduka muri phase retour Rwanda rw'abakinnyi Well, nuko bivuze yes mwanya wa kane ntago ukiri Rayon Sports ariko twebwe ibyo tureba ubu ngubu ni amanota wenda tugomba gukuramo kugira ngo turebe ko twakora igikombe kandi turabyizeye neza ko birashoboka cyane yes phase retour ntago twayirangije ku mwanya mwiza rero ni ikigo turiho ni umukoro kuri twe kugira ngo duhindure kugira ngo tube tubabambire muri iyi phase retour hanyuma kapiteni ngira ngo phase irangiye natakaje kutayizamo wanyu eseno ariko haje abandi babiri hari Arsene hari Gomez n'abataka bameze gute murabona bazabafasha iki mu bijyanye n'ubusatiriza ukurikije wenda imyitozo ntabwo wavuga ko umwataka ameze nk'uko wenda ubyifuza cyangwa se ubishaka ariko mu myitozo bameze kine bameze neza cyane bari hejuru usibye wenda ikintu cya match fitness kidahari ntabwo twize tubona wenda ubyo twakinamo imikino ya gishuti ntabwo twize tugira uburyo ariko n'abakinnyi bakuru n'abakinnyi bafite experience bakina match donc umusaruro bazatanga ejo niho tugomba guhera wenda tuvuga yuko bashobora kudufasha cyangwa se dushobora kuba dufite icyuho Abdoul ni iki uri kubona kizabafasha hari abakinnyi bamwe mwagiye mutakaza batari kuri Fed match y'ejo Algeria ndetse na Charles Barre na Tamar muri kubona nta kintu bizabahungabanyaho nka ekipi ya Rayon Sports cyane yuko Algeria umwe mu bakinnyi bafashaga ekipi ya Rayon Sports mu satirizi cyane yes navuga ko buriya iyo habayeho ikintu nk'icyo ngicyo tuba dufite uburyo twiteguramo abakinnyi dufite bakina ku myanya yabo nabo ni abakinnyi bakomeye ni abakinnyi badufashije muri shampiyona y'ubushize hari Arsene hari Haji hari Yusuf navuga yuko bagomba kuziba icyuho cy'abakinnyi badahari navuga ko ntago twaza kubigira ikibazo gikomeye cyane ko dufite n'abandi bakinnyi bagomba kubasimbura kandi bagomba gutanga umusaruro